Yesu ashimwe. Uyu munsi ntusanzwe, ni special day, ni umunsi Imana iri kuvugana n'abantu, ni umunsi Imana irimo irakora ibitangaza, ni umunsi Imana irimo irakiza indwara. Rero ku bantu bakoze subscribe, ndabashimiye kuko ni iby'agaciro. Umuntu wese wakoze subscribe, hano niho hantu ushobora kumvira amagambo y'ihumure ku buzima bwawe, amagambo agukomeza. Ntabwo ushobora gucika intege tubibona, turakubwira ngo komera, Imana iracyariho, Imana iracyakora. Rero Imana yampaye ijambo riboneka muri Zaburi ya mbere, igice cya mbere. Harimo ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Uyu muntu Imana yampaye ijambo ngo mubwire ngo muri uyu mwaka agiye kubona ikimenyetso cy'ibyiza. Agiye kubona ikimenyetso kivuga ko yasenze Imana ivuga. Hari igihe umuntu avuga ngo arasenga, ariko nta bikorwa, nta n'ikimenyetso abona. Imana rero irashaka gutanga ikimenyetso cy'ibyiza kigaragaza ko wasenze. Ikintu usabwa rero, nimba warakoze ibyaha, nimba wumva udahigwa, nimba wumva utari muri aba bantu Imana irimo ivuga nonaha, uratura amagambo mashya ku buzima bwawe. Uravuga ngo: "Mwami Yesu, ndashaka ko umbabarira ibyaha byanjye, nanjye nkinjira muri aba bantu." Kugira ngo uyu mwaka ubone ibintu bidasanzwe ku buzima bwawe, watura amagambo avuga ngo: "Ndashaka ngo mbabarira Mana." Kwihana ni free, ni ibintu byoroshye cyane. Imana leta ikubabarira, uyu mwaka nawe ubone ineza y'Imana. Rero warakoze kudukurikirana, warakoze kuza hano, ni iby'agaciro. Igitekerezo cyawe turacyemera, subscribe yawe turayemera, share yawe turayemera. Dukore umurimo w'Imana. Biteye agahinda aho muri iyi minsi usanga abantu bakunda ibyisi, kumva amagambo ngo kanaka yakoze impanuka, ngo kanaka yibye. Ugasanga abantu turi kuri YouTube nibyo turi kureba gusa, ariko twagera ku ijambo ry'Imana, tugiye kuvugana n'Imana yaturemye, ugasanga umuntu aragiye. Oya, iyo ni Satani itumye ugenda. Ariko none garuka, nujya ugera ahantu hari ijambo ry'Imana ujye uryumva, kuko harimo ubuhanuzi bw'Imana, harimo amavuta y'Imana, harimo gukora kw'Imana, harimo gukira indwara, harimo kubona ibyo wabuze ku buzima bwawe. Rero murakoze cyane, ikiganiro cyacu ni akagaruka, murakoze.